Ni kenshi twumva baburanye n'imiryango yabo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ariko ni gake havuga ubuhamya bw'ababuriye imiryango yabo mu buhungiro bahunga ubwicanyi bwakorerwaga Abatutsi mu 1959. Maria Mukabagire, umukecuru mu kigero cy'imyaka 70, amaze imyaka 62 atazi irengero ry'abavandimwe babiri batandukanye mu 1959. Ubuhamya bwe agaragaza inzira y'inzitane banyuzemo kugira ngo baburane n'agahinda abana nako kuko batazi aho bari niba ari bazima cyangwa se barapfuye. Nitwa Maria Mukabagire, nkaba ndi umwana wa Sehene Andrea, akaba yari yarashakanye na Mercuria niwe mugore. Mercuria niwe mugore papa amaze gupfa atujyana iwabo turi abana babiri b'abakobwa. Twabaga hariya ubu hitwa ku Gikongoro, Nyamagabe ku Gikongoro, hani Nzega hariya ku Gasaka rwose niho twabaga, niho twavukiye. Ubwo rero data amaze kwitaba Imana, mama anjyana iwabo ndi umucuko, murumuna wanjye nawe yonka. Iwabo hari I Nyanza hano ahantu hitwa I Nyabinyenga. Amaze imyaka 7 ndabyibuka nigaga mu mwaka wa mbere ajya gushaka. Agiye gushaka ansigira nyirakuru, nyogokuru. Wa murumuna wanjye Mukankundiye aramujyana ashaka ahantu hitwa I mu Busanza. Ubanza hari misiyoni ya Gihinda Muyaga, arahashaka umugabo witwa Gahuma Vindimwe na Gasimba n'uwitwa Gakwaya n'uwitwa Mayange. Umugabo rero yitwaga Gahuma, abo bandi n'abavandimwe bi. Ndetse yari afite na mushiki we witwa Consolata. Muri abo bavandimwe b'umugabo wa mama harimwo umugabo wabyaye n'abana ba Nyamweru. Yari afite abana ba Nyamweru banza batatu cyangwa babiri. Noneho intambara ya 59 ibaye, urumva twebwe twahungiye I Burundi kuko bo bari mu Busanza tutari kumwe, tujya I Burundi na nyogokuru. Noneho Mercuria nyine niwe mugore ariwe mama n'umugabo we Gahuma Karipofori n'umwana wabo Gasangwa w'umuhungu nakitwa Nabuyara banza ngo yakabyaye nyine yakabyariye mu buhungiro, bahita ajya Uganda, bo bahungira Uganda, nabo babiri bahungira aho ngaho Cyagwe muri Mukono. Mama ajya ambwira ko babanje kuba hafi ya Kampala, hanyuma ngo baza kujya ahantu bari batunze inka, ahantu ngo ku ishyamba bahatungiraga inka. Aho ngaho bageze ubwa mbere nyine barahimuka bajya aho ngaho rero ngo ku mugabo witwa Garusiano niwe wabacumbikiye. Barahaba, bahageze rero umugabo atangira kumerera nabi, yamumerera nabi, umugabo w'umunyamahane nyine ntibumvikana nako karumuna kanjye nyine Mukankundiye. Mama urabona abantu babaye haravuga ibyongereza, nyiravuga ngo ni Margaret, Margarita. Yambwiye ati hariya bamwitaga bavuga Margaret Mukankundiye. Umugabo rero ntiyakunda uwo mwana, urumva Gasangwa ngo yari afite nk'imyaka hari nk'5 cyangwa 4, ngo yari azi no guhisha inkono ya nyina, inkono y'itabi kugira ngo umugabo atayijugunye. Yaza rero avuga ati inkono yanjye, ati reka mama reka nze nyikurebere. Gasangwa ngo ati ari umwana utaramenya kuvuga neza na Nabuyara, ku buryo ngo Abagande bajyaga babareba ko akavuga ariko ko Abanyarwanda babyara abana beza, korabona ibiguru by'aba bana, none ngo bakiruka bakajya kwisha. Nawe yari akabwira Gasangwa ngo tujye kwisha bariya Bagande aho batuvugiye.
basi rero mama abonye nyina atamureba neza ahitamo abaturanyi bakajya mbira turi ya mugaba zakwicira umwana dorara mukubita aramuhutaza aramuhohotera rwose genda uwo mugabo nta ukunga yamukundaga yamukubitaga cyane ko rero mama yigira inama yo gufata nani mukankundiye baza imasaka masaka hari 63 mama ntabwo akibyibuka ntabwo akibye cyangwa ngo ari amaze nk'imyaka hari wenda nk'itanu bavuye mu Rwanda cyangwa ine nibwo yavuye aho cyagwe baraza imasaka masaka Uganda hano ni masaka Uganda ahantu yitwa Cyamaganda Nyagahanga hari umuntu wiwabo wari uhari inshuti ye aramucumbikira amucumbikira bisa gutinda rero arongera arashaka abo bana babiri yarabasize Gasangwa yaramusize na Nabuyara arabasiga ajyana umukankundiye naho ngaho arashaka ashaka umugabo nyine wo mu Mutara witwa Muhutu ahabyara abakobwa babiri umwe arapfa hasigara umwe yitwa Teresa irindi sinari bajije yitwa Teresa noneho ahamaze imyaka 17 abamaze kumenya aho ndi I Burundi nagumaga nshakisha hanyuma rero aza gushaka ibyangombwa araza turabonana ariko yari yaraciye hano mu Rwanda baramufasha kujya ngombwa ndamubwira nti nge ntabwo nagushobora n'aba bana batanu biga kuri buri kintu nkino urasubira hariya mama twabona nyashize imyaka 25 mbyaye gatanu ndamubwira nti genda rero uzarebe ukuntu usubira hariya yarakiri muto araza nyine ageze ino hari basaza be sinzi ukuntu babarije bumva ngo umupapa yarapfuye nuko aravuga ati n'ubundi isuka y'Ibugande yari yanyishe ko nasize umwana umwe akaba ari mukuru yigumira kwa musaza musaza wapfuye rero aza kumusanga I Burundi turabana tutashye turatahana twatashye 94 nanga itangazo kuri Radio Rwanda nyine mbashakisha ntibyakunda nashakishaga bose n'uwo murumuna wanjye nyine unkurikira n'abo babiri Gasangwa na Nabuyara gashakisha n'uwo murumuna wanjye kure dusangiye papa ko mama yari yaramusize ariho kubera ubuzima rero ntabwo nari kubishobora kujyayo abana batanu kurya no kwiga n'amazu n'ubushomeri bw'I Bujumbura byari bibazo dutashye rero kwigira inama yo kujyana na mama shaka marese passe biratungana hanyuma haza ibintu by'imisoro gusora kabiri mu mwaka amafaranga 190 biba birapfuye turaparika mbere y'imyaka 12 nibwo nongeye kumva nshatse kujya kubashaka mama rero akambwira ati sinyibuka ati rwose mbabarira ntabwo nahibuka anyobora imasaka amadrese niho ndahagera ndageta mbonana n'uwo nguwo yasize nyine Teresa ariko nsanga mukankundi yarapfuye abana yasize bamwe turabonana abandi bambwira ko ngo bari hakurya y'inyanja Victoria ndabwira nti amafaranga ni make kandi nasize urugo uri Kampala uwa murumuna wanjye nyine tuvi nimwe kwa papa nzi mama Emma amazina y'ikigande sinayafashe ariko nkira tanguga nifite nimero ubwo twandika amatangazo turabanza tuzunguruka cyagwe yegere Kampala aramfasha turazunguruka tugenda tubaza abanyarwanda bari turababura tubabuze rero nibwo twigira inama yo gutanga amatangazo arambwira ati nanjye nzakomeza nshakishe ati nzaza no mu Rwanda rero
nahise mpindukira hano imasaka ndabasezera bamama nimero y'amatelefone sinagira ubwenge bwo kwandika mu gakaye ngo nyabike amatelefone baza kuzinyiba nyine nimero zabo ziratakara ziratakara pepepe neza neza sizi ukuntu twashyize kuri Facebook abana nyine ifoto yanjye ni ya mama twandika nyine Maria Mukabagire utuye Nyamirambo umukecuru Merikoria niwe mugore barashakisha abana ba Merikoria aribo bavandimwe ba Maria gutyo abana umukobwa wanjye yandika mu cyongereza bandika no mu kinyarwanda ikintu nifuza rwose nzi ko abantu bakunda kugenda baganira bakaganira nanjye nagiye nganira n'abantu cyo cyatumye ngenda mbona umuryango hari n'amasenge wari warahungiye Kongo ariko kubera kuvugana n'abantu nawe naje kumubona araza na ba data wacu na mama kumubona ni umuntu wamubwiye dari naganiriye nyine nifuza rero yuko abamenya abo bana gasangwana na buyara ba bumvisize inkuru babibamenyesha bakabibamenyesha bakavuga bati mukuru wanyu uri Kigali Nyamirambo ari kumwe na mama wanyu rwose Merikoria niwe mugore tubavuze na baso wanyu turabumva mwagerageza ukuntu mwavugana rwose byanshimisha haba bari mu Mutara baba bari aho baba bari hose bumvise inkuru bakabibabwira byanshimisha cyane kandi babagize neza arabo bakorana arabo biganye se simbizi wenda nabo bafite abantu urumva barashaje bafite imyaka 60 ngaje bafite 70 nibo bankurikira bafite abo baziranye bafite abana babo babyumvise nabo bababwira aho baba bari cyangwa inshuti z'abana babo dutuye Nyamirambo hirya Banque Populaire